Uwiteka Imana yo mu ijuru, Imana yaremye isi ikarema n'ibiyuzuye, ndagushimiye. Ngushimiye imigisha wandemeye, ngushimiye ubutunzi wandemanye, ngushimiye icyubahiro wampaye. Ikuzo n'ishimwe ni ibyawe iteka ryose. Ndi imbere yawe mu bwiza bwawe, mu cyubahiro cyawe, ndetse no mu bubasha mpabwa n'ijambo ryawe. Mpambiranyije imbaraga za Satani zose, imbaraga z'abadayimoni, ndetse n'izindi mbaraga z'umwijima zose, cyane cyane imbaraga zitera ubukene n'inyatsi. Ndabihambiriye byose, ndategetse kugira ngo umuriro w'Imana umanuke, utwike, ukongore, umareho ibyo byose bibangamira umugisha w'ubukire bwanjye mu izina rya Yesu Kristo. Niyambuye Satani n'ibyanjye byose, ndabimwambuye mu izina rya Yesu. Negetse Satani ndetse n'izindi mbaraga z'umwijima guhagarika kubangamira ubutunzi bwanjye. Rekura ubutunzi bwanjye Satani, rekura kugenzura kubangamira imigisha yanjye, rekura ubukire bwanjye mu izina rya Yesu. Ndagutegetse kugira ngo uve ku buzima bwanjye none n'iteka ryose. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndacagagura, ndamenagura, ndatwika imbaraga zose zitera ubukene nakuye muri Kanada zo mu muryango wanjye. Ndahanaguza icyo gihango amaraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mpagaritse kandi nirukanye imivumo yo mu muryango wanjye itera ubukene, kandi ndatwika uruhererekane rw'imigozi ya Satani y'ubukene iboshye ubuzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo. Nitandukanyije kandi ntesheje agaciro imivumo yose yavumwe ubutunzi bwanjye mu izina rya Yesu. Mu mbaraga mpabwa n'amaraso ya Yesu Kristo, ndahambiranya kandi ndatwika imyuka yose ituma hasarura aho nabibye mu izina rya Yesu. Imbaraga zose z'umwijima zafunze imiryango y'ubukire bwanjye ndazitwitse mu izina rya Yesu. Ndahagarika, ndatesha agaciro kandi ndamenagura imbaraga zose mbi umwanzi yashyize ku buzima bwanjye, zaba iz'uburwayi, iz'impanuka, izo guhorana ibibazo bitunguranye byihutirwa kugira ngo bibangamire ubukire bwanjye mu izina rya Yesu. Imbaraga z'inyatsi, imbaraga zo guhomba mu bucuruzi, imbaraga zo kwibwa, imbaraga z'urupfu rutunguranye, imbaraga z'indwara zidakira, izo zose ndazihambiranyije, ndategetse kugira ngo umuriro w'Imana umanuke uzitwike, ndetse n'ivu ryazo ryose amaraso ya Yesu Kristo azikorope, ajugunye utwo dusigazwa twose mu kidaturwa mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndategetse ngo ibyanjye byose Satani yibye abigarure, byikubye inshuro zirindwi. Mu izina rya Yesu, umugisha wanjye Satani yatwaye, ndategetse ungarukeho wikubye karindwi mu izina rya Yesu. Mpagaze mu mbaraga mpabwa n'amaraso ya Yesu Kristo, ndetse no mu mbaraga mpabwa n'izina rye. Mvuma kandi ndandura igiti cyose Satani yateye muri njye mu izina rya Yesu. Ndahanagura ibyapa byose by'ubukene byanditswe ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo, kandi ndategetse ngo imbaraga zipfumura imifuka yanjye, zigapfumura amasakoshi yanjye, ndetse n'ibiganza byanjye, zigatuma ibyinjiyemo byose bihita bisohoka, zikurweho n'amaraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kubw'imbaraga z'izina rya Yesu Kristo, ndasenya ibikuta byose ndetse n'imiryango yose ikingiranye ubukire bwanjye mu izina rya Yesu. Ndasenya ibihome bikingiranye umugisha wanjye mu izina rya Yesu Kristo. Ndategetse ngo hari ubutayu bw'ubukene, haza isoko y'amazi y'ubukire. Ahari igisuzuguriro, haza icyubahiro. Ahari kwambara ubusa, haze kwambara ubwiza n'icyubahiro cy'Imana. Imbaraga zose zituma ntunguka, nzirukanya ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Kubw'imbaraga w'umuzuko wa Yesu Kristo, ndahamya ko kuva nonaha umugisha w'ubukire bwanjye uzutse mu izina rya Yesu. Ibyanjye byose byari byarakingiraniwe kuzimu bizukanye na Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndahamya ko ubu ndi umukire, ntari umukene, ndi umutwe, ntago ndi umurizo, ndi uwa mbere, si ndi uwa nyuma. Kuva nonaha kugeza iteka ryose, nzahorana umugisha w'ubukire ku buzima bwanjye. Ndi umunyamugisha,
icyo Imana yavuze kuri njye nicyo kimbaho. Igishushanyo mbonera cy'ubuzima bwanjye Imana yategetse kuri njye ntaravuka gishyizwe mu bikorwa mu izina rya Yesu Kristo. Imigisha yanjye yambaye umubiri yari iri mu buryo bw'umwuka ihindutse no mu buryo bw'ibifatika. Ndayirebesha amaso yanjye, ndayikozaho intoki zanjye. Ndahamya ko ndi igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo, kandi amababi n'amashami yacyo ntabwo bijya byuma, bihora byera imbuto igihe cyose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndahamya ko kuva nonaha icyo nzakora cyose kizambera cyiza. Urakoze Yesu Kristo w'i Nazareti kubera ko uhinduye umuvumo mo umugisha. Mpeshejwe umugisha n'ijambo ryawe, mpeshejwe umugisha n'amaraso yawe, mpeshejwe umugisha n'urukundo rwawe, kandi mpeshejwe umugisha n'imbabazi zawe. Icyubahiro n'ikuzo ni bibi byawe none n'iteka ryose. Amen.